Ariko naragukunze, ni wowe ukwiye kumbera n'ubukwe rero. Hari akantu nibagiwe, ariko nari nsubiye mu rugo kugafata, reka. Naragukunze rwose, ni ukuri ukwiye kuba umukwe wanjye, ni byiza rwose, kandi nanjye naragukunze. Cyisanzuye, ibi ni ibiki mbonye? Ntabwo nakwizera ko ari wowe wicaye hano. Oh, chérie. Chérie. Wandeze. Chérie. Ubundi Bigenze. Bonde. Chérie. Bonde. Chouchou, urukundo rwanjye. Bigenze. Igihe wari wicaranye nanjye hariya muri salo. Umva nkubwire. Ntacyo ufite cyo Chérie. kumbwira. Umva nkubwire. Umbwira iki? Yumva. Ah, nta kintu nshaka kumva Naga cyawe. Surprise nagira ngo ndebe ko. Surprise utampamagaye. Umva nkubwire, my honey. My honey, my iki? Umva, mbabarira. Uriya n'igihe twari twicaranye Umva mu ntebe. nkubwire. Nta kintu cyawe nkeneye. Nagira neje. No. Kubw'urukundo Umva, ngukunda. ndakwiyamye. Chérie. Okay, hari akantu nari nje gufata, ntabwo n'ubundi wari uri muri Umva, gahunda Chouchou. zanjye. Umva nkubwire. Genda ugumane n'uwo mwari muri kumwe. Umva Bye, reka nkubwire. nikomereze. Mama Giho. Mama Gihozo. Mama Gihozo. Ni ibiki uko? Gihozo ararakaye. Gihozo arababaye cyane. Umukobwa yabateguye. Umve mwana, mwihorere, mwihorere, uriya mukobwa agenda amuzi, arakazwa n'ubusa kandi biraza gushira. Mwihorere, urumva mwana we? Mwihorere, biraza gushira, agira umujinya mwinshi. Mama Giho. Reka ngende ku kazi. Ihangane. Ariko ngiye mbabaye, ariko ni ukuri nawe umufashe. Ihangane mwana, wihangane, genda, ihangane. Ndagumya nkurikirana amakuru. Ihangane. Ariko biraza gushira, buriya niko ameze, ndamuzi, naramwibyariye rega. Murakoze cyane. Ihangane rwose. Murakoze. Genda amahoro. Kandi mwirwane n'Imana. Yego, nawe ugenda amahoro. Uriya mukobwa wanjye koko, muko wanjye nkunda nkuriya koko, ariko ntacyo naza ndamwereka. Wowe bambwiye ko usiba, wowe bambwiye ko usiba, none turayibona, yo nizeye. Ariko ndagerageza. Ntabwo mvuze ko utagerageza, ahubwo mvuze ko usiba. Ese ubundi ubwo umukobwa gusiba icyo ukiri inyuma ugeze mvanze muzamuke. Oya, nta kibazo, genda, nta. Migambi, migambi. Yewe yewe. Murakora, murakora. Mukuru. Meza, ni meza. Munyarwanda cy'ubugari bwo muri ubwo bisi ni umurimo. Ah, ni byo rwose, ndabona mwabuze. Buriya rero Twajya ubu murarimira ibishyimbo cyangwa ni amasaka muri kumwe? Urabona uyu murima rero urimo kwisibura, gusa abakozi hano kugeza urabona turakwamiza. Ntacyo, ntacyo. Barabara. Nanjye nkiri mu cyaro twarahingaga. Kaburani yaraje tumukumbuye. Ah, Tumukumbuye rwose. Uraho neza. Amakuru se twari turi aho. Ma! Ma! Mama! We. Ngwino urebe! Ma! We. Waje ukareba? Ese ni ibiki umpamagara mukobwa? Ni ibiki se? Mado, icara, icara nkwereke. Ni ibiki umpamagariye noneho mwana? We, mbonye rwose. Ntabwo bibaho! Uvuze ngo iki? Mbonye buruse, ma. Mwana we! Yesu, kujya kwiga muri Canada. Yewe, ndagushimye mwana we, baragushubije. Yewe tata, ndagushimye mwana we, mwana wanjye we, mwana nanjye ndakize koko, umwana wanjye agiye kwiga. Urabona hari igihe biba ngombwa ko nizira umurima. Yego. Kuko wowe mukecuru, wowe gira vuba muzamuke. Biragaragara ko Mu bintu byo kosa imihini rero, uriya ngo umuhinzi ngo w'umunebwe watangira ngo kukura isuka. Ukabona afashe ngo monderaho. Twarabamenye mama, urumva muba mugomba gukora amafaranga bayatubwiye. Wowe gabanya amagambo, ubashakire bya bishuguru wokeza ibigori. Ibigori babahe hano bagirinda. Ah, biragaragara rwose muri abakozi pe. Twe twakoze. Hari ibishyimbo, hari ibigori, Yewe hose. ibitoki, twari turi aho. Tugendere se, bimeze bite? Nimbagendereye. Eh. Ariko kuri biriya bavugaga by'abakozi, buriya ntureba, ushobora gusanga tugiye muri bahita bahagarara, niko bamera abakozi bo. Abo noneho hari iki giti, iki gihugu kigishya ni urusoro, ariko dore cyanjye araruta. Arahinga akamusiga. Akagisiga. Se mama. Bite se wowe? Ariko ibintu ni sawa sawa. Ni sawa ariko nawe uba watinze nuko kw'Imana. Inzara mfite. Watenatinze gukora iki? Gusa urashonje. Ni ukuri ndashonje. Amasaha ageze kure. Kandi nawe urabibona. Igihe nari ndi mu nzu managura inkweto. Dore n'ubusohotse numva byanze rwose. Ariko. Ubwo urumva nta soni ufite? Wowe ni ukubyuka numva nta n'ikintu na kimwe wakora. Ukumva ubyuka uza kugabuza gusa. Ese nk'ubu ngo urebe ukuntu uba wigize ubusonga rero tu. Uza kuza kubaza ibiryo nta n'ikindi. Mva mama. Wowe ka ubwira akantu keza. Mfite inkumi hariya. Kundana byabuze urugero. Narihebye. Urumva iminsi nyisura. Ibintu birashyushye cyane. Ushaka umukazana se mama? Umukazana se uzamutungisha iki? Ariko uzi ko usetsa. Nta n'ikintu na kimwe uzi kwimarira, wirirwa utira imyenda, wirirwa wambaye imyenda itari iyi myenda ni iyawe buri munsi wigize umusonga rero. Nta soni. Umukazana banza wiyiteho, mbanze mbibone, ugure akabanza cyangwa urebe iki umwana w'umukobwa w'abandi uzamutungisha iki? Ibyo koko se? Mane barire ariko Oya unyegereza reka ndebere kure mwana wanjye. Yo urakoze mana nanjye mbaye umukire we. Mana ishimwe rwose. Mariko reka uretse nkubwire mbanze nyine mbere yuko njya kureba ahantu nzagirira ibyangombwa. Bahangayikishijwe na Gihozo. Bigenze bite se bimeze gute? Mama siko Gihozo akundana n'abahungu babiri. Ye? Babiri bose? Babiri. Uriya mukobwa ariko nzamugenze neza koko mwana we. Shama reka ngewe nkubwire ni ukuri. Ntazagenda ukazajya umpamagara ngo Gihozo ngo ibiki n'ibiki ngo bamuteye inda. Gihozo akundana n'abahungu babiri. Bose koko aba babiri warababonye se? Noneho mbaza ngo ni bande. Reba Migambi wangu utuzanira imyaka. Cya gihungu. Migambi wangu utuzanira imyaka. Dore Gihozo ari no kuguhamagara katube tumuretse. Migambi watuzanira imyaka hamwe na wa muhungu wigeze kutuzana Gihozo yagoye mu muhanda. Ngo uvuze ibaze Migambi w'amajigo w'ibiki wa undi w'ibishati. Cya gihungu kizana imbuto hano. Ariko birakukubira ni ibiki koko mwana we? Rero mangiye utazahamagara umbwira ngo Gihozo ngo byagenze koko nutamugira inama. Gihozo koko ibihungu bibiri kiba kizana imbuto hano. Mbega igihungu mwana we. Na wa wundi wamuzanye yaguye. Umva uko ari babiri. Ye baba we. Ushyira mwana azakuzanira uruhe muko ngewe byaneye n'ubwoba kuko njye ntabwo nabishobora. Uzi ko numiwe. Mwana nyaka mbega Gihozo mbega Gihozo. Shama rero ngiye kuba mbikubwiye. Nyine ibindi bizaba uzabyirengera utamugira inama. Ngiye kwigendera kwirebera ibyangombwa. Ngaho ugenda ubirebe nanjye reka mpamagare Gihozo nabonye yampamagaye ndebe icyo yanshakira sibyo. Inama abahinzi barabuze. N'abahinzi barabuze ushaka umuhinzi rwose nabo rero baba baboneka. Bigize nabi murazakirwa sibasiba mbo muhungu mbowe. Uyu mushiki wanjye ugusiga ntabwo biri buvemo. Bose batwakoze no kwiyakabagaje. Kubera ko se kuzana ibyo ariko gukora. Nta kibazo ariko reba hano we nabasize ariko ndimo. Kora gabanya amagambo. Ariko nibyo Fifi ndabona asa nk'umusigaho kumenya ari umuhinzi gukora cyane. Biragaragara. Ejo atarajya n'umugabo munzanira ngo ni ikinebwe. Twe twatwigishe gukora, umukecuru atwigishe gukora, abana iwacu nta mijenje. Si ubu umuhinzi ayigira ngahe inaha? Atashye cyatanu. Cyatanu. Ariko rero naje ushaka. Tuvugane se? Wavugana kugira ngo y'abakozi nabo. Bana Kigali gushaka. Ni amahoro ariko ntabwo ari amahoro neza kuko muga uzi kuri muramu wanjye. Ndetse n'ikirenze kuba muramu wanjye uri n'inshuti yanjye. Turi nk'abavandimwe. Ni ukuri rwose. Ndashaka kubaza. Iyo ubona nkoherereza umugore aje udatema icyo kigori sha we aje kubasura hanyuma namuhaye uruhushya rw'iminsi itanu mukamuramara n'ukwezi koko muzi ko yasize n'abana ubwo koko murumva ibyo bintu ari ibintu. Fifi musobanuro muramu wawe niwe birwaga bashubakurukana dore Fifi wowe na musaza wawe rwose nje ndimo ndaba njewe ndarengarana uzi ko mukuru wawe yasize abana nari namuhaye iminsi ye. 5 yonyine. Mama ntuhari byose ntuzabimpa. Ariko sha urahari kuzabimpa nese nuri mama wanjye. Ariko koko ndumiwe ngewe nzaze noneho nze kugutungira urugo. Umuntu w'umugabo nese ubundi uri iki? Ubu uri umusore, uri umugabo, uri iki? Umuntu utazi n'ikintu na kimwe ngo ngiye. Rega mama nyine wakabimenye. Mama ugomba gushakira ikibanza, ugomba kunyubakira n'inzu, nuko ye ukankoreshereza ubukwe. Ariko muri byose ndabanza ndashaka uburyo umukwereka uwo mukobwa nkunda cyane. Ndashaka umukobwa muri besi we mama we. Umukobwa mwiza. Reka nkubwire rero, nizere ko ibyo bintu uri kubivuga ntabwo ndi uri mama, ugomba kubikora. Yewe ubu tuzaza gutunga urugo rwawe. Umuceri wawe uzawushyira hariya kandi mama uzi yuko nkunda igitoki ntuzakibagirwe n'ubugari. Kandi ibishyimbo uzajya uhinga tubigabana. Urabizi. Cyakoze ndumviwe koko wapfuye ari hose, washatse yari so n'abandi na ba data naho wowe kuza wowe ngo tuze kugutungira urugo, urumva ibyo ntibishoboka. Ahubwo ku munsi wa mbere mama uzatugaburira ya sake yarayaje. Ni abantu bose bapfushije nkanjye. Yarayaje. Ubu ntabwo mbyumva, ntabwo mbyibaza. Agasake ntuzakagurishe n'ukuri. Ubwo ni uguteta, ni ubugoryi, ni igiko atari uko twakureze ibyo bintu wabizanye. Nzakagaburira she n'ukuri agasake. Twabyutse turi abakozi tukigisha tukugira gute? None wowe ngo nta kintu ushaka kwikorera, nta n'icyo ushaka kwimarira. Njyewe ibyo bintu ntabwo ushobora kubimbwira. Uzanyereka uwo mukobwa, unyereka n'icyo kibanza. Yewe ibyo byo kuntesha umutwe. Wakitesha umutwe uzabikora. Ndi umuhungu wawe. Ela uzabikora. Noneho nzagutungana n'umukazana aha ngaha. Ahubwo reka njye kumwisura yakikara. Uzabikora. Uri mama. Wapfuye yarihuse ni ukuri. Ubu se abana b'iki gihe nta kintu bashaka gukora, nta na kimwe ngo bashaka kurongora. Ndumiwe koko. Nzabambarirwa. Kwezi kose. Ikindi ibintu naye numva arimo. Nshye kuri telefone ntazi ibintu by'akagambane ntazi, sinzi ibintu birimo. Ahubwo dusobanurire. Aho wifashe, aho mwifashe. Njye urabizi kubwo bintu nabujye mu rw'abagore. Cya uranzi rwose njye migambi ako nawe ntacyo wankoreye. Wese kutamucyashye babe yarataye. Yambwiye yuko uwo muhaye uruhushya ngo rw'ukwezi. Siko yambwiye muri kumwe muri mu bintu by'ibinwanwa mu rugo. Sasa wanjye urabizi ko amafoto ari wowe uyafite. Gute se? Wowe wabiteye. Papa Brian reka nkubwire. Nibwirira rwose. Nicyo cyanze. Ngiye kumukwegera nawe wumva ibyo twari turimo gufata. Yego. Aradutunguye ati mbangiye kubereka chéri. Amazi chéri ufite ni uwahe? Gisubizanye ibyo ndakureba. Araje ati chéri wanjye ni igihozo. Igihozo kiriya kiraya. Kiraya se uramubyaye? Kuretse nawe buretse abanza avuga. Kuki ushaka kutubata gusa? Papa Brian yaje kutureba abanza twumve. Wamworeye kuko tubijya. Oya buretse rwose buretse abanza nsobanurire. Buretse abanza nsobanurire. Ko ndeba ari kubigiza ubwo. Reka tuvuge ku bya Gihozo. Ubwo sister niwe mukuru arabirebye, Gihozo aramuzi, bariganye, baragendanye, Kigali barakubitanye ahantu hose. Kubera ko urabizi ko kuzubatse tukajya kwigana ibyo by'abagabo uri kwishiga abagore uko nawe. Oyambwira ndashaka kumenya impamvu mukuru wawe yamaze ukwezi hano mwari mu biki? Migambi reka mbivuge. Yagaruka reka mbivuge. Ubwo Papa Brian urumva? Ndimo nduzi. Uyu muhungu turavuga ati uriya mukobwa w'ikigali wirwa ukuramo amada wananiye iwabo na iwabo bararize barananiye. Ugiye kugira umugore byo muri mujya guhinga. Oya buretse muga. Kandi koko bavuga ibigondanye umuhoro ukarakara wabaye uretse twumva. Ane nanjye nsigaye mbona nkukeka warahindutse. None se gushaka ni ibintu yego ariko ugashaka twabiteguye nk'urya. None se ntabwo naje kubasaba nkanabakwera wewe ntabwo tuzagukwera komeza natunyebwire. Niba umutwe yikoreye ari ishu ntabwo mbizi. Ubundi wari wabona amata yivanga n'amaminwa. Reba amafaranga yose ufite. Ntiwigurira ipantaro nta gakweto ugira umeze nka mayibobo rwigenda. Wayamariye umukobwa udafite umumaro udafite icyo azakumarira. Yirwa urukumva ibintu by'amahomva y'uyu mukobwa. Uyu mukobwa Hagarara aho muko.